Repubulika y'u Rwanda akaba atangije ku mugaragaro etape ya munani ya Tour du Rwanda ya 2022 kugeza ubu bagiye gusiganwa areshya na kilometero 75 na metero 300 aho binateganyijwe ko ari buze nawe kuzengurukamo hano muri circuit inshuro ebyiri nawe akirebera uburyo bw'igare mu muhanda uko biba byifashe n'etape mugaragu nibyo ira. En tout cas, il est irréaliste et improductif, voire suicidaire pour un pays de notre sous-région, de penser qu'il tirerait toujours des dividendes en entretenant des conflits ou des tensions avec ses voisins. C'est également dans cette suite qu'il convient notamment de situer les opérations militaires ciblées et concertées que mènent conjointement depuis le 30 novembre dernier les forces armées de la République démocratique du Congo, les FARDC en sigle, et les forces de défense du peuple ougandais, UPDF en sigle, afin de neutraliser les groupes armés et terroristes qui ravagent le nord-est de notre pays et circulent le long des frontières que nous partageons avec la République de l'Ouganda, plus précisément en Ituri et au Nord Kivu. Je rappelle que ces opérations sont fondées sur des accords fondamentaux existants entre les deux pays. Aho binateganyijwe ko ari buze nawe kuzengurukamo hano muri circuit inshuro ebyiri nawe akirebera uburyo bw'igare mu muhanda uko biba byifashe. Twongeye kubasuhuza abakunzi ba Gisovu Kibuye na Gisovu Kibuye Kigali TV, turi ku rugamba kandi turi gutsinda. Nguko uwo mugabo umaze kumva ni umugabo bita Felix Tshisekedi, perezida wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ngira ngo abumva igifaransa mwabashe kumva icyo yavuze. Yagize ati ndaca muri make akarizime gato cyane. Yagize ati nkimara kuba perezida wa Kongo nakoze ibishoboka byose, ngerageza koroherana bishoboka kugira ngo mpuye n'abaturanyi tuganire tureke haboneka umuti. Ariko arangije avuga ati ntabwo nabikoze ku by'ubucucu, ubwenge buke se cyangwa iki, kwa kugira ngo haboneke umuti. Bya bintu benshi twamwise mu gisekeramwanzi, urumva ko utuma babwara mugezeho. Ni byiza mukomeze buvuge, ngira murabona ko muri basi nta kintu na kimwe kirangiriraho, kimwe nuko nta bujyana umwenda, icyo tukemeranyeho kandi dukomeza urugendo. Ubwo ngira mwumvisha avuga ati ubu ngubu twebwe na Repubulika y'u Uganda twarahagurutse turi kurwanya ibyo byihebe. Arongera amagana u Rwanda kuba ari rwo nyirabayazana wize ntambara zose mu karere, akaba ari rwo ruyoboye iyo mitwe y'ibyihebe, yewe niyo rutayoboye rukayibera pare, bivuga ngo iyo bikomeranye yisanga i Kigali, yisanga mu rugo nta kibazo. Ati ibyo rero uyu munsi aho bigeze kuri leta y'agatsiko ni mission suicide. Ati kuri leta y'agatsiko ni mission suicide. Muri make ngira murumva ko cyangwa murabona ko agatsiko karangiye nta cyabisubiza inyuma. Akaryango k'Kinshasa karafunze, none ariko ntigafunze ubwako noneho konyine. None n'ibintu biri coordonné i Burundi, Tanzania, Uganda, Kongo, ubu noneho iminwa y'imbunda, imitutu y'imbunda yose irerekeza hehe? I Kigali. Muri make niba ukomeye gute wije bukiri industrialize, ufite inganda zikora ibiryo, zikora imbunda, zikora ibifaru, kugira ngo ube mu bihugu nk'ibi byose bine nta bushobozi bwo kuba wagera ku nyanja udaciye muri kimwe muri ibyo bihugu, urumva ko icyambere n'uvango warangiye. Nta cyo ubushoboye, nta cyo wakigezaho, nta kindi ubusigaje uretse nyine ubwiyahuzi. Ariko leta perezida Tshisekedi yavuze ati ni byihe, ni mission y'ubwiyahuzi. Ngo bazatera Kongo ati hazagira bajya gusunutsa ubuzura rero. Kandi ntabwo ari mission ye wenyine, ngira muribuka ko muri Kongo hari ingabo za Afrika y'Epfo, hakaba ingabo za Kenya, hakaba ingabo z'u Buganda, za Tanzania, zose ziri kwiorganiza kugira ngo zikemure ikibazo cy'akarere. Abayobozi bose, abaperezida bose babonye iki kibazo cy'akarere gishingiye mu Rwanda, nta handi. U Rwanda ruvuyemo rugakira, indwara zose zo mu karere yabirangiye. Ngira ngo mwabyumvishe ubwo perezida yivugira ati niryo pfundo ry'ibibazo. Aho yabivugiye muri conference diplomatique i Kinshasa, cyangwa se inama ivuga ku bya diplomasi, ku bya politiki. I Kinshasa niho kwerekana aho bahagaze, niho donc ni sinzi uko nabivuga neza, ariko icyo twe tugomba kuramo no kwereka ngo game is over ku gatsiko. Ati twe na Museveni ati inama z'abantu dufitanye yo gukemura iki kibazo twatangiye ku mupaka wa Uganda, bagiye gukomeza. Ikibazo gihari rero nuko nkuko mwabibonye abanyamerika bihagurukiye ubwabo, bakavuga ati kugira ngo dukomeze dushye ku gatsiko k'amabandi n'ubundi gatunzwe no kwiyibira gusa ntihagire icyo tugeraho, reka twigendere dituma tujye i Kinshasa dusinye kontra hariya birangire. Agatsiko kaba karangiye gutyo.
Baringa nyakwigendera ya maske ngira umaze imiti mubona ko noneho itagifite uburenganzira bwo kureba mu maso y'abandi. Mwumva aho hantu waba ugeze agatsiko kageze, mwumva kugira ukazaveyo ntabwo byashoboka. Mwaribonye ejo ni Buruseli, mwaribonye ejo ni mu Budage, ngo bakakira kandi bakakira abamakisari nuri muri ntuza muri Ghana nana. Mwaribonye Buruseli bwo yahavuye iyo maske nta muntu umwe wiciye irye ritorotse. Haba inama Kinshasa iyo maske ntiyahingutse amazuru reka da. Congo Brazzaville reka da. Hakandagiye. Amakuru ni meza ariko igihe ari abantu babona ibintu bakabona bisa n'ibituje ukuntu igihe uzaba uri mu ntambara ko ibintu yatuje ivuga uti ibyo senga uti mana yanjye hagiye gukurikiraho iki hakurikiyeho iki haje iki nayo byo komeza ndagaza ku butumwa bw'abatwandikiye batubwira bati twabonye nyakwigendera yaje gutangiza finale w'isiganwa ry'amagare none se abanyarwandakazi umuntu aza gufungura match y'umukuru w'igihugu umushyitsi mukuru ntago aza gufungura competition yagezemo hagati. Perezida wa Repubulika ashobora gufungura umunsi wo gutangira n'umushyitsi mukuru wese aza ku munsi wo gutangira ntago batangira uyu munsi na minisitiri ubwe ngo azaze gufungura ku mugaragaro nyuma y'iminsi 3 amaze gukora amatora angana. Uwo munsi batangiriyeho hafungurwa iyo competition ku buryo national. Ku munsi wo kuyisoza ntago umuntu ashobora kuza gufungura umukino wo gusoza. Niba ari Perezida wa Repubulika ageze kuri stade ku munsi wa finale ariko ibyo ntabwo mwabonye ko bikoze cyaje muri basket ngo perezida ngo aje umupira bari kumubereka ngo ari muri match ari muri arena kuri finale mukabona ntabonetse gatanga igikombe. Aho kandi ko natse y'abanyarwanda ni gute bakwereka ngo perezida muri stade isaha yo gutanga igikombe yagera uwo perezida akabura kigatangwa n'undi muntu kandi umushyitsi mukuru perezida aho ngo muri stade bamubereka ntabwo bibaho. Rero nejo ntabwo Paul Kagame nyakwigendera yagomba kuza gufungura finale ahubwo ari kuza gutanga ibihembo gufunga match ndetse gufungura finale gufungura murumva ko namwe biracuramye ngo yaje gufungura finale niba kuri finale ntatanga igikombe kuki cyaje gufungura ntatanga igikombe none ntatanga ibihembo kubera ko uko byagera kose igihe cy'ibihembo abantu bagomba kuba bahari abo bantu bagomba kuba bahari ntabwo bose babeshya ngo ni perezida abaturage baba bahari ntabwo bishoboka. Niyo mpamvu bajisha ngo yo no ku mafoto mwarabibonye ninde wabonye mwabonye he umuturage wabonye Paul aho ngaho ngavuga ngo dore ngo yaramwegeye berekanye ngo Paul yageze mu birori uteranije udusego na twose bagiye berekana ku video twagatsiko ntabwo ushobora ntabwo birenza amasegonda 23 ubona berekana Paul ku mukuru w'igihugu yitabiye gufungura umukino nk'ura wa finale amasegonda 23 gusa uteranije. Abanyarwanda ducane ku maso ka meme ducane ku maso amasegonda 23 kuri mukuru w'igihugu Paul Kagame uje muri finale kuri stade bikarangira aho bakabizimya. None nanze kugira icyo mbivugaho ejo kugeza uyu munsi kugira ngo mbiyerekere ukuri. Icya mbere cyo mwumvishe ko umunyamakuru televiziyo y'igihugu avuze ati Perezida Kagame ari buze gukora tour n'abo banyamagare azenguruke aho bari kuzenguruke ngo ishuri ebyiri ari kumwe nabo. Nirade ibyo bivuze. Ubwo nategereje ngo byibuze nze kureba ko abaturage bo muri Kigali aho yaciye mwese hari bibuze kwerekana ifoto aciyeho imbere yenga mubone. Niyo mpamvu nategereje kuko murabiza agatsiko umaze ukamenyera nabaretse ngo ndebe ko bavuze ko perezida akoze tour ebyiri ari kumwe n'abo banyegare hakaba hari abanyarwanda hose hakaba hari abantu bafotora gafite za kamera. Ninde muri kamera yo wagiye kubona hajemo umurambo wa Paul Kagame? Ninde wabonye umurambo wa Paul Kagame uje muri telefone ye kuri kamera ye? Nyamara uko umunyamakuru yitubye avuze ati agiye kuzengurukana nabo arafunguye ko agiye kuzengurukana nabo kabiri. Nategereje ko ari muri bunyereka ifoto w'umunyarwanda ati nabonye perezida. Abantu bose bafite kamera bafite za pare bari gufotora. Nategereje ko ndibuze kubona ikindi kinyamakuru cyerekana indi version y'iyo video ya Paul Kagame ari kuri Olympia. Nategereje kubona za kamera zigenda ku muhanda ziherekeje komva zifata amafoto. Bari butwereke perezida wa Repubulika akuye akaboko mu modoka agasuhuza abaturage ari kugenda. None se ko perezida batubwiye ngo yakageze ko yaciye aho yaciye hari abaturage ku mihanda. Niye mwabonye perezida kura akaboko mu modoka ngo asuhuza abaturage. Ngo asuhuza abaturage ko musanzwe yarasanzwe abikora. Akasuka mu modoka akaramutsa abaturage none ubu yavuze ashize imyaka 2 n'igice nta uramukiryera bakatubwira ko yageze kuri Olympia imbere y'abaturage buzuye imihanda akaba yakoze tour mu mujyi wa Kigali ishuri ebyiri ariko n'abo banyegare nta muntu umwe wigeze abona iyo foto ya nyakwigendera Paul Kagame amwerekana ngo denda mufotoye dore ngo yaciye aradusuhuje dore aradupepeye. Namwe byumvikane ko mwari kubona umuriro uri kwaka ku binyamakuru byose by'agatsiko yewe n'ibya opposition hose bati dore none nyakwigendera igeze mu mujyi wa Kigali asuhuza abaturage nk'uko bari bamaze iminsi bamusaba ngo nagaragare. Icyo ntigihagije kugira ngo kuko iyo tubabwira kuri Gisovu tubazana ibimenyetso ni televiziyo y'igihugu bitwibwiriye ko ari gukora raundi ebyiri nabo basiganwa ku magare. Dore nategereje ko iyo ari no mu muhanda haza aho yaciye hari abaturage niba yahaje bakagombye kwa babonye konvoya ye bakamubonamo akabasuhuza byari igihe cy'iminsi mikuru cyari igihe cya fete. Uwo perezida Baringa ugaragara amasegonda 20 ari kuri Olympia bikarangira aho ngaho akavaho mu muyaga akahagera mu muyaga. Nyamara mwaje kubona ko
Mimoza uriya minisitiri wa siporo yahawe ikiganiro n'abanyamakuru bakaganira, babaza abantu bose bari bahari bose bajyana ikiganiro n'abanyamakuru. Mujye kuri televiziyo Rwanda murebye amakuru y'ejo yashize muraza kubisangamo. None se ko uko hari nyine izo zandiko n'abanyamakuru, kuki hatabonetse umunyamakuru ngo yegere perezida mubwiye ngo nyakwa perezida bamuganirize yagira icyo ageza ku baturage, ku banyarwanda, kuki? Akazi tukajyaho kandi duhagaze neza, turi gutsinda. Ngaho rero ubwo ndizera ko ndibuze ko nabyibuze ubwo mbivuze amafoto nka miliyoni y'abantu bafashe bari kubona perezida bakagenda basuhuza, dore ko babitwibwiye ngo agiye kugendana nabo ari gukorana rawundi nabo ngo arakora ebyiri, bivuga ngo ari gukata ahantu ongera hasubire abaherekeje nyine uko ari gukora iryo siganwa. Ubwo nagira ngo munyohereze amafoto mwese, muntamaze mutamaze Gisabo Kibuye TV, mutamaze Padiri Thomas Nahimana wababeshye ko perezida Paul Kagame yapfuye. Ngayo ngo ubwo rero mumutamaze muhereza amafoto yanyu mwebwe abaturage, mwe muri ku muhanda, mwe twabonye ku mateleviziyo hirya no hino muhagaze muri gupepera ababacagaho. Si ibyo, icyo ni cyoroshye. Hari ikindi nabonye ngo inama yo gusenga, iyo kinyivuga byinshi ko n'ubucucu ni ibintu macuri. Mujye mu mafoto namwe muraza kubyibonera, nk'ahantu bagize cyo bakerekana, baherekanyemo bakerekanamo minisitiri w'intebe, berekanamo perezida w'inteko ishinga amategeko, barangije batatu bafata ifoto y'urwibutso y'abayobozi baterani bari hano. Wajya ku ifoto y'urwibutso ugasanga abantu bose batwereka ko bahari, perezida w'inteko ishinga amategeko, ugasanga minisitiri w'intebe barapetse ko hari, umugaba mukuru w'ingabo barapetse ko hari mu mashusho, ukabona abo bahise babura ku ifoto, ukabona ku yandi mafoto. Banyarwanda, ntawe ujyana umwenda ni mubareke. Ntawe ujyana umwenda, niyo mpamvu ndi kubararikira ngo mwitegure. Ibyo byose mugomba kwitegura, cyangwa ko umuntu abwira ibintu byinshi bishobora kuba amabanga atagize uze icyo mutabona ni igiki. Ngibyihebe. Noneho bashyize ku rutonde rw'ibyihebe n'abandi bakuru b'ibihugu. Nuvuga ngo abaperezida bose muri Afurika bafata agatsiko kayoboye mu Rwanda nk'ibyihebe. Ngira ngo mwabyumve. Ibyo byavuzwe na perezida wa Kongo ufite uruhare kandi yavuze ati ingabo zacu zihagurira zifatanije n'iz'Abagande. Hari n'izindi zigiye kuzamo, zigiye gufata manda special. Kubera ko biteguye agatsiko, kubera ko hari byo ntababwira munyihanganire, ariko nimujyageze mu birebe namwe mukoresha inyurabwenge zanyu. Mwumve ibyo perezida wa Kongo yavuze, none munagereranye n'amakuru mwe mufite musanze mufite. Harimo bahamagarira ngo mucyane ku maso, mwitegure. Bishobora kuba uyu munsi, bishobora kuba ejo bundi, mushobora kwicira ejo bundi, nitwe Abanyarwanda n'Imana tuzabikora, ntabwo ari abandi bazabikora. Ni twebwe ntandaro z'umuti. Muri kubyumva? Niyo mpamvu rero twebwe ubwacu nk'Abanyarwanda, ubwo ndi kubwira bari kubyumva, ni twebwe ducane ku maso. Ubwoba iki ngira ngo murabona ko biri gushira. Noneho kandi nkabahamagarira gufasha bagenzi banyu, ngira ngo ari nka nimero mwahawe mufiteraho inkunga abantu muri FRN. Benshi mwavugaga muti twifuza gufasha FRN, twabigenza gute, tubikore gute, tugire gute. Ngira ngo noneho mufite aho mushobora gucisha inkunga zanyu. Mufasha abasore, mubafashe maze umutukoreke Abanyarwandakazi. Kandi ndaza kugerageza kubakiraho agace aho murakura, aho mwabona uko mubatera inkunga mubafashe. Nyaboneka na nyina w'undabyara umuhungu. Ndibuka cyo kuvuga ngo bateye ari 100, ngo bicamo 3 ngandi baragenda. Aho ngo nabemeye gusanya bwaturinjije. Niyo muravuga ati natewe n'abantu 100, 3 barahasigara abandi 90 n'abandi baragenda. Bakaba gusaba inkunga ngo bafashe. Kandi wifuza ngo nawe gushaka impinduka, ukajijinganya. Bandumva abarimo ikibazo no kubatwijisha, no gushaka kubeshyira ngo FPR ngo yaduteye ubwo yaraduhamuye, none se bwabwakira gute utabyifuje. None se iyo bakubwiye imvura igiye kugwa bakagutera ubwoba, ntibituma urushaho gusakara ugakomeza ukareba n'imivica y'iruhande rw'inzu yawe izibuye yanzu itagenda. Kuki utavuga ngo yiwe ngo usinzire gusa ngo utegereze ko imvura igwa birangire? Oya. L'indépendance des États et qu'elle demeurera une terre d'hospitalité, d'opportunité et d'avenir pour tous ceux qui désirent y vivre ou y investir dans le respect de ses lois et de son identité culturelle. Dans le même ordre, reconnu comme l'un des pionniers du panafricanisme et cofondateur de la défunte Organisation de l'Unité africaine, l'OUA en sigle, devenue l'Union africaine, UA en sigle, en 2002, notre pays n'entend point trahir sa vocation africaine reflétée par sa géographie et inscrite dans son histoire, ainsi qu'à l'article 217 de sa Constitution. Servir et ne jamais trahir l'Afrique devient ainsi une autre option fondamentale de notre politique extérieure à laquelle tous les Congolais doivent tenir. Mesdames et messieurs, distingués invités, s'ouvrir au monde revient tout d'abord à vivre en paix,
et en sécurité avec ses voisins, ceux qui partagent avec vous la vie au quotidien et même le sang, car il n'est sans ignorer que toute politique extérieure d'un État est transcendée par des considérations d'ordre géographique. À ce sujet, il me semble à l'évidence impensable de croire qu'un pays de la sous-région des Grands Lacs peut prospérer dans la paix et dans la sécurité et se stabiliser durablement tant que son voisin est en ébullition et surtout si ce pays sert de base arrière à des groupes armés ou encore en devient le parrain. La sagesse africaine nous enseigne que lorsque la case du voisin brûle, on ne peut rester indifférent. On l'assiste pour éteindre le feu au risque d'être soi-même atteint par les flammes. Ni la République démocratique du Congo, ni ses voisins ne redessineront au grand jamais la carte du monde, ce qui par conséquent nous condamne à vivre ensemble pour l'éternité. Pour la petite histoire, il est tout de même incompréhensible que ceux qui, de l'autre rive de la Méditerranée et d'outre-Atlantique, ne s'appellent jamais frères, soient plus solidaires entre eux que nous autres Africains qui aimons nous appeler affectueusement frères. C'est pourquoi je suis profondément convaincu qu'il est un devoir sacré de chaque État de notre sous-région d'éviter tout acte générateur de tensions et de conflits avec les autres ou, à tout le moins, d'en minimiser le risque. En tout cas, il est irréaliste et improductif, voire suicidaire pour un pays de notre sous-région, de penser qu'il tirerait toujours des dividendes en entretenant des conflits ou des tensions avec ses voisins. En ce qui concerne notre pays, je m'emploie sans naïveté ni faiblesse et avec beaucoup de lucidité depuis mon arrivée à la tête de cette République à restaurer la confiance dans les relations avec nos voisins ainsi qu'à développer la coopération multisectorielle, une coopération multisectorielle bénéfique à nos peuples respectifs par la conclusion d'accords bilatéraux et multilatéraux, la réalisation de projets d'intérêt commun et les concertations régulières entre nos gouvernements. C'est dans cette optique que nous sommes actuellement en négociation pour intégrer la communauté de l'Afrique de l'Est, dont la majorité des membres sont frontaliers à notre pays et entretiennent d'intenses échanges commerciaux avec nous. Servir et ne jamais trahir l'Afrique deviennent ainsi une autre option fondamentale de notre politique extérieure à laquelle tous les Congolais doivent tenir. C'est également dans cette suite qu'il convient notamment de situer les opérations militaires ciblées et concertées que mènent conjointement depuis le 30 novembre dernier les forces armées de la République démocratique du Congo, les FARDC en sigle, et les forces de défense du peuple ougandais, UPDF en sigle, afin de neutraliser les groupes armés et terroristes qui ravagent le nord-est de notre pays et si... Your Excellency, the President of the Senate of Rwanda, representing the President of the Republic of Rwanda, who is the patron of Pan-African Movement, Rwanda chapter, Your Excellency, Chairman of the African Union Commission, attending in industrial arts, Your Excellency, the Ibrahim Mayachi, Chief Executive Officer of the NEPAD, also attending from Addis, Your Excellency, Dr. Donald Kaberuka, former President of the African Development Bank and the AU Special Envoy for Finance, here with us.
Your Excellency Dr. John Engasong, Director General, Africa Center for Disease Control and Prevention, also attending from Addis Ababa. The former Chief Justice and Madam, who is here with us. Honorable members of Cabinet, honorable members of Parliament, Excellencies the Ambassadors, comrades, the Pan-Africans from Rwanda and beyond, ladies and gentlemen, good afternoon to you all. Ladies and gentlemen, on behalf of the President of the Republic of Rwanda, His Excellency President Paul Kagame, I'm delighted to welcome all of you to this National Congress of the Pan-African Movement, Rwanda chapter. Your Excellencies, there is a long list of high personalities, and I don't want to risk to maybe not excuse me. twongeye kubasuhuza bakunzi ba Gisovu Kibuye na Gisovu Kibuye Kigali TV. Turi ku rugamba rugana intsinzi. Ngira ngo mumaze kumva televiziyo y'u Rwanda, televiziyo y'igihugu igira iti nyakwigendera Perezida wa Repubulika Paul Kagame arahagarariwe. Ngira ngo bishko bitajya bavuga bati Augustin Yamuremye mu izina rya Perezida Kagame. Aho hari mu nteko y'u Rwanda. Nawe arangije ati ndababwira mu izina rya nyakwigendera Paul Kagame ndamuhagarariye. Ubwo icyo ngicyo mu cyongere kuko kuntu ejo abasirikari barangizaga amahugurwa y'abinasho bamubuze. Bari bategereje ngo araza wapi. Kandi muri bw'ejo bamutweretse ngo yasuyenga abasirikare ngo muri ntoza muri cya gihugu cyo mu majyaruguru ya Senegal muri bakamutwereka ari kuri stade i Dakar muri Senegal. Ariko byagera mu gihugu cy'u Rwanda uwo mugabo kongera akabinyuguti akabifoto. Ubwo inama iri kuba i Kigali ni inama y'ibirego bya Pan-Africanisme. Ni inama ikomeye kuko yari yatumiyemo umunyamanga mukuru umuyobozi wa Union Africaine Moussa Faki. Inama yari yitabiriwe n'umugabo bita Mayaki wo muri Nepad. Umuntu wese wakurikiranye nyakwigendera Paul Kagame ya discours baduhaga, ijambo Mayaki, ijambo Moussa Faki murabizi ko idashobora kuburamo. Ni abantu bakomeye ku isi, ni abantu bakomeye ku rwego rw'u Rwanda, ku rwego rwa nyakwigendera Paul Kagame. None ibaze ubwo nabo mbabwiye harimo na Donald Kaberuka naga umuntu woroheje. Abo bose rero bitabiriye inama, ariko umukuru w'igihugu ubigize roho mbivuga bungira amahanga yose baramubura i Kigali. None ngo kugira ngo basobanurire abanyarwanda impamvu nyakwigendera atabonetse, mwabonye ubutumwa basohoye kuri Twitter ya Repubulika y'u Rwanda ngo Perezida wa Repubulika nyakwigendera Paul Kagame impamvu atabonetse mu nama yarimo yakira ngo umuminisitiri ngo woherejwe na Perezida wa Angola. Urumva gatikano kageze. Ni gute wabanze kuvugana na boss bigende gamba babwira, ni gute wakaka kuvugana na boss ngo yakunyeza mvugana n'abakozi be noneho banjyanira ubutumwa. Hari inama yahuje Perezida wa Angola, u Burundi, Uganda, Congo Brazzaville, Congo Kinshasa, n'ibindi sinibuka n'u Rwanda na Uganda. Nyakwigendera muri iyo nama arahunga bagiye muri Mauritania. Igihugu kirafite hano gihuye n'u Rwanda jise guhunga gusa guhunza iyo maske gwitagera mu bantu. Sinzi niba basubira inyuma ngo mbibutse ukuntu iyo maske yavuye Buruseli ejo bundi. Ukuntu batweke igiye mu Budage twakira karubanda link y'inama babona nta kuntu bayitekinika babishingutsemo kandi bavuze tubwira ko yafashe indege agezeyo ngo yitabiriye inama ntabonetsemo. Ngira ngo mwese bikurikiye ko nabahaye link ntibanda tubwira bati niba batitabiriye inama yavunitse ijose reka da. Nyuma y'iminsi ngayo bamubereka ngo ngeze ngo muri hehe ngo muri Senegal, mu gihe mu karere ikisha hari inama yakuri ibihugu iri kwiga ku bukungu umutekano by'akarere na Afrika naho arahabuze. Wabivuga ko kumva bateka kubwira ngo Paul muzamuzure nzabakurira ingofero kabisa. Abanyarwanda kazi twikomereze ku rugamba dukomeze kandi mwumve ko turi gutsinda. Ndakeka nta kitabereka ko intsinzi itugeze mu maboko. Ikintu igiterwa muri kano kanya kurusha ibindi muribuka 94 u Rwanda ubwo rwavuga muri genocide. Hari ikintu cyatumye
abanyamerika n'ibindi bihugu by'Iburayi badatabara mu Rwanda by'umwihariko abanyamerika cyangwa se ngo bafate ibyemezo by'ubufasha ku gihugu kubera akaga bari bamaze guhurira nako, ndavuga abanyamerika muri Somalia bahahamutse barahunga. Ubu dufite kandi kaga rero u Rwanda sinzi ko bizagenda. Murabona intambara iri kuba hagati y'Uburusiya na Ukraine, yatuvuga hagati y'Uburusiya n'abanyamerika. Muri make kugeza iyi saha tuvugana, abanyamerika bagaragaje ubwoba kwa gutontoma ntacyo yanga umuntu urimo ubusa igira urusako. Kugeza uyu munsi naho hano turi, aho abanyaburayi byabacanze n'abanyamerika bari mu kantu k'ikimwaro ukuntu, kandi bakaba badashobora kwataka kandi bakaba ntacyo babikoraho uretse nyine gutontoma kugira gute. Nyamara muribuka mbere yuko intambara itangira, Perezida wa Amerika yahoraga buri munsi avuga ngo bazibeshye Putin amukora mu itama, ngo ngera ukore mu itama surebe, arongera akoramo. Ntabwo gakino nk'akabana bari gukina, ariko twebwe bishobora kutugiraho ingaruka nyinshi kubera ko mu gihe abanyaburayi n'abanyamerika bateshejwe agaciro, bonye gateshwa agaciro gutya n'abanyamerika, iwacu ashobora kuba andi makuba akomeye cyane yatuma n'ubutabazi kutugeraho byatinda, kubera ko niba batafashe icyemezo cyo gutabara abantu muri Ukraine bisasi bari ku mutwe, cyumvikane ko batafata ikindi cyemezo ngo baje gutabara mu Rwanda kandi batatabaye ahandi. Icyo gihe bizakora iki? Bazaceceka base n'abirengagiza abanyarwanda tikire. Ubwo rero babwiye ngo mucane ku maso, kubera ko ari amakuru yagezeho ambwira ko ari akagurupe k'abasirikare bifuza ko hari icyo bakora ngo bahirike nyine agatsiko ku ruhande rwabo. Ubwo rero mucunge neza batabibira revolution, mucunge neza batatwibira ukwibohoza, batadufatanya n'aya mahanga arangaye, kuko ubicyo bakora turebye nabi ntawabavuga, kubera ko uyu munsi bisi irajagaraye. Uwashaka kuyagira icyo akora icyo yakora cyose yagikora. Niyo mpamvu mugomba kwitwararika, turebe ukuntu batatwibira intsinzi, tubanze dufata agatsiko tugasenye nk'uko turi kubikora, tugakoze hasi tugahindura ivumbi nk'uko Paul Rusesabagina bidutangirije. Abakoze isoni abasenya au niveau international, nyamuneka batadufatirana natwe tugire icyo tubikozeho. Muzirikana yuko ubu wagira icyo akora arenganya abanyarwanda cyangwa se mu bwe budasobanutse, afite amahirwe menshi yo kubigeraho, kuko burya communauté internationale ifite ijambo muri bino bihugu byacu mw'abantu. Ariko uyu munsi turebye nabi byabaga ibyo muri Somalia cyagiye ubwo bakoze action n'abanyamerika, bityo bigatuma leta telefona mu Rwanda kubera ipfunwe n'ihamuka bari bagifite bakuye za Mogadishu. Dusenge kandi cyane ku maso turwanye umwanzi, Imana ibidufashemo, Imana ikomeze duherekeze. Ndabasaba gusenga, musengere igihugu cyanyu, musengere bagenzi banyu, musengere ingabo ziri ku rugamba, mubasabire ubushishozi, mubasabire urukundo, mubasabire kugira amahoro muri bo kugira ngo banayadushyikirize. Mukomere cyane.